mwiriwe abakunzi banje muri rusange abantu bamenyereho ko ndi umunyamuzika ndabashuje mwese abashuti banje abavandimwe banje uyu munsi ndashima Imana ko naje kuri microphone nari maze igihe kirekire kinini ntari kuri microphone ntavuga ntagaragara ahantu hose ariko uyu munsi nagarutse ntago nje gusohora indirimbo cyangwa kuririmba ariko uyu munsi mfite ikindi gikorwa cyanzanye kuri microphone ni igikorwa cyo gushimira ndashima kwanza first of all ndashima Imana ko Imana ari inkuru kandi ari nziza kandi ibasha gukora imigambi yayo nk'Imana ko nta n'uwayivuguruza ndashima Imana mu byabaye mu minsi ishize abantu banzi nitwa Mugisha Safi n'abatanzi nkaba naje mu gikorwa cyo gushimira Imana n'abantu bamfashije mu bihe maze iminsi nari ndimo kandi nkirimo byo kubura umuvandimwe wanjye umushuti wanjye umugabo wanjye mutonto w'abana ari we Dani Mucyo umusaza wanjye muri Desembre yatangiye kurwara kirageze bishoboka byose nk'umuntu ukunda nigeraho niyambaza n'inshuti n'abavandimwe kugira ngo turebe ko twaramira ubuzima bwe biranga ubuzima biranga kuko twebwe twakoraga ibyacu nk'abantu ariko Imana nayo yari ifite gahunda yayo so naje rero gushima abantu bose twabanye muri ibyo bihe byo kumurwaza yarwaje igihe kingana nk'ukwezi n'igice twaragerageje kumuvuza ntibyakunda igihe cy'Imana kigeze hanyuma umwana aratabaruka so rero naje gushimira buri muntu wese kuri tariki nibwo nashoboye kumva nabona umwanya ni uwo munsi yatabarutseho ni uwo munsi twamuherekeje tariki 28 nibwo nashoboye gusubira kuri kamera kugira ngo mbashe kuba navuga amezi abiri arashize uyu munsi rero ndashimira mbe ndashaka gushimira abantu twabanye mu buzima bwo mu rugo bwo kumurwaza bakurikiranye buri kintu cyose ndashimira mama bita Vanessa yasabye na konje ku kazi kuko yabonaga bindemereye numvaga byonyine no kumubona babaye ntago numvaga mbishoboye kubyakira so asaba konje ku kazi araza turabana mu rugo kugira ngo tubashe kuvuza umuvandimwe ndashimira abana twabanaga mu rugo bose ndashimira Ken ndashimira Nina ndashimira Kofi ndashimira Zuzu ndashimira Diane ndashimira Emeline kuva umwana atangiye kurwara twabanye muri ubwo buzima batava mu rugo turara twicaye mu rugo twese tujya kwa muganga tugaruka dutsimburana ndashima Imana ku bwabo babanye nanjye bambaye hafi ijoro n'amanywa banze kunsiga njyenyine kuko ntabwo nabishoboraga sorry ntabwo nabishoboraga kubibona uburyo ababaye so biba ngombwa ko baba nanjye tukajya turarana amajoro dusimburana Imana ibaha umugisha nta kintu nashobora kubishura njyewe Imana izabahembe ndashimira umutante wanjye bita mama Christian mamudogo Imana iguha umugisha ahantu uri hose akimara kumva inkuru ya Dani aba muri Central Africa yafashe indege aza mu Rwanda aza afata ababyeyi banjye bose abishurira indege hose uko bameze charge zabo zose arazikora abageza muri Kenya yongera abasubizayo tante Imana iguha umugisha ibyo ukora byose Imana iguha umugisha ikindi ndashimira groupe ari groupe yakozwe iyo groupe yakozwe kugira ngo ivuze Dani ndayishimira cyane yatangiwe n'umumama bita Espe tumwita Marene aba mu Bwongereza mama Espe Imana iguha umugisha bakora groupe bashyiraho abantu inshuti zanjye abavandimwe banjye kugira ngo bakotize amafaranga tumuvuze ko mu byukuri naje gusanga afite inshuti n'abavandimwe Dani yari akunzwe n'abantu bose n'abatamuzi n'abamuzi bose bishyize hamwe ku isi yose bashyira amafaranga kujya tumuvuze tumujyana mu bitaro bishoboka byose kugira ngo turamire ubuzima bwe ariko Imana yari ifite gahunda yayo
so ndashimira mama SP niyo group yose muri rusange buri muntu wese ari kuri iyo group imana imuha umugisha watanze ijana watanze 200 watanze menshi watanze makeya buri muntu wese icyo yakoze cyose cyagize akamaro ku buzima bwa Dani kugeza ku munsi wa nyuma ikindi cya kabiri ndashimira famiye mwema n'abavandimwe banjye kandi n'ababyeyi banjye b'umwuka muri Amerika mama Katina papa François Mwema God bless you Imana ibahe umugisha cyane kuva mwandeze kuva ndi umwana mu mwuka kugeza uyu munsi muracyandera ndabashimira cyane mwagararanye natwe Imana ibahe umugisha ndashimira famiye yamuyoboke yose harimo Yvonne harimo bakayumba harimo bafani harimo mama ndiho donc narimbuze iyo famiye muri rusange bose Imana ibahe umugisha ndashimira famiye yanjye yose famiye kanyogote Eli ndashimira ba papa na mama bashoboye kwihangana kuba ababyeyi batubyaye mama na papa ndabashimiye ko bashoboye kubyakira uriya yari umuvandimwe wanjye wa munane ashoboye kuva kuri iyi si ababyeyi bana 12 ubwo Daniel yari umwana wa munani uvuye mu bavandimwe banjye no kuvuga ngo dusigaye turi bane nacyo ni ikindi gikomeye mu muryango wanjye ariko Imana ifite gahunda yayo ndashima Imana yampaye imbaraga cyane kuko niyo yari bucura mu rugo kuko n'imfura yo mu rugo nawe yanguye mu maboko ndi jyenyine nta ababyeyi banjye badahari abavandimwe badahari ndi jyenyine hanyuma Dani nayo niko byagenze nawe agwa amaboko yanjye ndi jyenyine so mama niwe ujya umbwira ati uri intwari kazi kuko Imana yabonye ko njye nashobora kubikora ntabwo nabishobora Imana yabonaga ko ntabishobora niyo mpamvu abavandimwe bawe Imana ibazana bakakugwa amaboko kandi ndashima Imana ko yashimye ko ariko bigenda ntabwo dushaka guhindura imigambi y'Imana ikindi ndashimira umushuti wacu na Dani yitwa Esther mama Sley ndagushimira cyane ari muri Amerika n'umushuti wacu cyane yahagararanye natwe yabanye natwe mu bifatika yabanye natwe mu bintu byose buri munsi mama Sley Imana iguhe umugisha n'umuryango wawe mwese na sister wawe Imana ibahe umugisha ikomeze kubongerera ibyo mudukorera byose twarabibonye kandi Imana ibahe umugisha ndashimira Rita ari muri Australia Imana iguhe umugisha shimira Val ndashimira famiye koko ndashimira Kayumba ndashimira famiye ya oncle wanjye kwa mama famiye ya Rukabu Kamali ndashimira Didier cyane Nelson Mucho umuvandimwe wanjye n'umukozi wanjye yasohoye indirimbo ya Dani ku munsi sinzi uyu kuntu we yabishoboye ko gihe byarananiye ndo muririmbyi numvaga nzamukorera indirimbo ariko byaranze ariko ndashimira ko umukozi wanjye yahise asohora indirimbo direct ya Dani ndagushimiye neso Imana iguhe umugisha ijye ukomeza kongerera amavuta ndashimira Alarm Ministries ndabanza ndashimira icyicaro cya Alarm cyacu mu Rwanda ndashimira abayobozi bacu bose bahagararanye nanjye bashoboye kwitanga ndashimira Alarm Ministries ya Diaspora mwese Imana ibahe umugisha mwese ahantu muri nabonye utuma bwanyu mwahagararanye nanjye mwarahamagaye mwaranyandikiye mwaritanze amafaranga mutanga buri kintu cyose Imana ibahe umugisha rero ni byiza kuba ngo ni by'igipfundiro kubona abavandimwe ngo bateranye kandi bahuje nabonye duhuza mubana nanjye alarme Imana ibahe umugisha ndashimira Church ya Harvest ndashimira Bishop Muhima n'itorero ryose bahagurutse umuvandimwe wanjye amaze ku gutabaruka ako kanya eglise ya Bishop barahagurutse gisubizo barahagurutse baraza bose biriwa bararaga bataramye buri munsi
ndabashimiye cyane ntago mu rugo yigeze haba irungu hari barabari mukabaza na piano intebe z'urusengero bose bimukira mu rugo n'ukuri imana ibaho umugisha pastor muhima imana igu umugisha ndashimira Justin shimira imana pastor wa hano muri avesti yabanye nanjye yirukanse mu bintu byose niwe wamfashije gushaka amamorge amaserikeye sinzi iki ibintu byose byari bwa mbere numvise ari ibintu binguyeho nanjye ntazi aho nabihera ariko Justin ihagaranye nanjye byose arabikora arabimfashamo kandi yarankomeje akansingira imana imu umugisha ndashimira mama Shuti ndashimira Yvonne bavuga ngo mama famitanya ya Kinshasa nabo barimutse bakazi wanje kuza kumfasha kurwaza umuvandimwe nabo imana ibaho umugisha mu byukuri hari abandi bushobore kuba navuga abandi sindi bushobore kubavuga ariko umuntu wese ahanari aziko hari icyo yakoze hari uwasenze hari uwahamagaye hari uwanditse message hari uwatanze amafaranga ye ariko mwese imana ibaho umugisha aho muri hose ndashimira ndashimira umuryango nkorera ndashimira company yanjye nkorera ya Foza Foza iri hose imana ibaho umugisha abayobozi banjye bahagara nanjye nangira kurwaza umuvandimwe nago nakoraga akazi kanjye neza narasibaga uyu munsi nkaza ejo sinze donc akazi nabaye nkaho nkakora atari neza biba ngombwa ko bampa igihe cyo kwita kuri gahunda zanjye birangiye barangarura mu kazi imana ibaho umugisha banatanze amafaranga yabo Foza kugira ngo bashigikire modoka kugira ngo babashe kumba hafi abandi baransura mu rugo Foza Kenya na shukuru sana kwa kuwa karibu yangu wakati nipoteza brada yangu mulikuja matanga mulitoa pesa zenu mulikaa karibu yangu mulinifariji kwa kila kitu Bwana awabariki ndashimira na bosi wa Dani nasema asanti kwa bosi wa Dani anaitwa Vanessa Vanessa God bless you kwa kila kitu umefanya familia yangu imefurahi ulikuwa unapeana kila kitu every evening geni walikuwa kwa nyumba matanga walikuwa wanakunywa chai maziwa sukari kila kitu ulikuwa unapeana every day tangu matanga ianze paka mwisho na ukaendelea Bwana akubariki wakumeti wa Dani wenye walikuwa wanafanya na Dani kazi nawashukuru sana mlikaa na mimi tangu ameanza kugonjeka mkakuja kunisaidia mlipeana pesa mlipeana time yenu mlikaa na sisi mpaka siku ya mwisho Bwana bariki nashukuru familia familia Domi USA ni rafiki wa Dani mwenye ni kama brother yangu alimfunza mambo ya production na mama ya, na mam alikuwa paka mama alianguka shock ta kuonaamini kama Dani anaweza toka kwa hii dunia lakini mam God bless you ulikuwa unamwombea kila siku tukiwa hospitali huko kuna lala ulikuwa unalala ukiomba brother Domi na sister Mungu awabariki sana kwa kuwa nasi kwa hiyo matanga ndashimira Lukman Franke yari umudesigner wa Dani yakoraga indirimbo batazi Dani yari umuririmbyi akunda kuririmba afite n'indirimbo ze kuri YouTube ushaka kumubona yitwa Danny Boy so ndashimira Lukman nawe yabanye nanjye muri ibyo biye ko nawe nago byari bimworoye Dani yari umudesigner wa Dani ariko yari n'umushuti bari na brother we Lukman Imana iguhe umugisha nawe kandi ukomeze wihangane kuri umuvandimwe mwese ndavuze ngo Imana ibaho umugisha ndashimira Didier ahantu uri hose Didier Patrick yahagararanye nanjye ku yari mu manager wa Dani indirimbo za Dani zose aho zajya gukorerwa niwe wabagazi ahantu ziri bukorerwe niwe wamwambikaga akaza mu design Imana ibaho umugisha Didier igihe ababyeyi bashatse kuza muri Kenya rero twagombaga kuba hostinga tukabashikira hoteli ariko Didier yaraba hostinze Didier ndagushimiye cyane kuwakira ababyeyi banjye kuba hostinga kubafata nk'abami ku buryo nta kibazo bize bagira ikindi ndashimira umuntu bita famiye mama Jacques ndashimira famiye mama Jacques famiye mama Jacques mwabanye natwe mu masengesho mu bifatika muri coordination yose coordination zakozwe n'abana ba mama Jacques
Eli ndagushimiye cyane, Jacques ndagushimiye, Darius mwese, Thierry, Kevin mwese, Imana ibahe umugisha. Mama Jacques n'ukuri wabyaye neza kandi Imana iguhe umugisha, abana bawe bashyira hamwe kandi bagira urukundo, bararaga amajoro, nabaga mfite nk'abashyitsi bari buze ku kibuga cy'indege saa kumi za nijoro, nkahamagara Elia akaza akadrivinga ijoro akajya kuzana abashyitsi gutyo, ngejo nkamubwira abandi bazaza, mbese barakoze akazi kabo, Imana ibahe umugisha. Ni uko Dani yari inshuti yabo kandi yari n'umuvandimwe wabo, yari n'umusangirange ndumuntu bagendanye mu nzira z'ubuzima bwa buri munsi. So Imana ibahe umugisha. Rero ndashimira ba producer bose, cyane cyane ndashimira Hirwa, producer Hirwa ni uyu munsi niyo turi kumwe kuri microphone. Imana imuhe umugisha kuko ni umuntu uri cool cyane, igihe cyose umwiyambaje arakumva, kandi mu by'ukuri niyo utamubwira aramenya ko ikintu kirakenewe akagikora. Ndamushimiye cyane kuri microphone, ndagushimiye producer Hirwa, director wanjye n'ubundi muri music yanjye niwe undirectinga, niwe nkora video zanjye. Imana ihe umugisha. N'ubu twe dufite projet duhari dufitanye, n'ubwo yabaye nk'ihagaze ariko irakomeje, kuko nyuma y'ubu buzima ubundi burakomeje. Mu minsi iri imbere hari projet izabageraho arimo arakora. Ikindi ndashimira Patrick Coina Studio, Coinet Studio, Ganza Patrick, Yves Claude, abaproducer bose n'undi producer dukoreye live mu by'ukuri sinibuka uko yitwa, ariko yazanywe na Ganza. Ganza Imana iguhe umugisha, kugira ngo abantu bose bari ku isi yose bakurikirana igikorwa cyo guherekeza umuvandimwe umunsi wa nyuma babe babikurikirana live. Ibyo byose nibo babikoze, abaproducer banjye n'abafotografe bacu. Imana ibahe umugisha, kandi nabonye ineza yanyu ko mwabanye na Daniel inshuti yanyu, kandi mwarakoranye mwese, murahaguruka muravuga ko mwakoranye na Dani, mugomba kumukorera video, mugamukorera photos. Mu by'ukuri byose mwabikoze neza, Imana ibahe umugisha. Ndashimira abuzukuru ba Kanyogote mwese, nyuma y'uko ababyeyi bava mu rugo abantu bose bari bari mu kiriyo mu Rwanda, ndabashimiye mwese. Bararaga amajoro mu rugo, ababyeyi badahari nta muntu uri mu rugo, ariko hari abantu bateka inzika bava mu rugo bakajya mu kiriyo buri munsi kugeza igihe barangije ikiriyo, nabo igihe cyabo. Imana ibahe umugisha. So ndashimira buri muntu wese, ndashimira amafamiye, dufite famiye nini hano muri Kenya, hari famiye mama Ariel ndayishimiye cyane ko tugira famiye imwe hano. Ndashimira mama Ariel n'umuryango wawe wose n'abana bose babanye natwe, muradufasha, mutuba hafi. God bless you. Ndashimira Exa na famiye yawe, ndashimira Amani na famiye yawe, kuko ni abantu twabanye mu buzima bwa buri munsi, hari ahantu twari tuvuye, hari naho turi kujya naho tugeze, kandi hari naho turi kujya. Mwese Imana ibahe umugisha, ibyo mwakoze byose Imana ikomeze ibacire inzira mu bintu byose mwifuza kugeraho. Ndashimira church zose zabanye nanjye, navuze Harvest ariko hari andi machurch yabanye natwe n'abapasiteri bazagusenga buri munsi bose, Imana ibahe umugisha. Ndashimira abamama bari muri cuisine guhera ku munsi wa mbere kugeza ku wa nyuma, harimo mama Bonke na mama wundi mwita Marene. Mama Imana iguhe umugisha mwese, Imana ibahe umugisha. Mu by'ukuri mfite abantu benshi ngomba gushimira, ndashimira mama famiye ya Joshua na Joanna, ni impanga baba muri Amerika, na bashuti bacu twakuranye bakoranye na Dani mu Rwanda i Kanombe, namwe Imana ibahe umugisha. Ndashimira itorero ryanjye rya Victory Church mu Rwanda, namwe mwagaranye nanjye Victory Choir, God bless you, mwanyeretse ko tukiri kumwe mwese, Imana ibahe umugisha. Abantu bose bari muri Amerika, bari muri Canada, muri Londres, muri ahantu hose ku isi yose yaragurutse ku bwanjye, isi yose yaragurutse ku bwa musaza wanjye. Mu by'ukuri Imana ibahe umugisha. Natanze link y'amafoto kuko njye sinashoboye no kuba nayabona, hari video, hari
na audio ushaka kubibona uko byagenze atarabikurikiranye yatubwira tukamuhereza link inbox kuko nge sinashobora no kuyibona ariko nizera ko Imana izakomeza kubana natwe. Ikindi nashakaga gushimira ni umuntu wa nyuma nshaka gushimira abo ntabashije gushimira abandi munyihanganire yenda ni ukubandi kuvuga kuri microphone n'ikinyibagirwa izina ry'umuntu ariko buri muntu wese yumve ko namushimiye nta muntu nibagiwe umuntu wese azi ko ari ikintu yakoze yandashimira groupe ya Dani yose abakozi bakoranye na Dani hari building ya Biba Biba hari building ya Event House mwese Imana ibaho umugisha abasore bose bazaga kurara amajoro mu rugo babandi bakoranaga nawe bitaramo bya buri ku cyumweru akunda kugira show mu rugo mwese Imana ibaho umugisha bakomeje baza buri gihe nubwo bari busy ariko baraza bakadusura arabaza bagatarama baje kumutaramira mwese ndacyabakunda basaza banje Imana ibaho umugisha mwambiye uko ntari ngenyine turacyari kumwe Imana ibaho umugisha ndashimira rero nshaka gushimira Dani rero Dani nubwo atakiriho ariko ndabizi ko ari mu bwiza bw'Imana aranyumva nubwo atanyumva ariko ndashaka mushimire nk'umuvandimwe wanjye mu bavandimwe bose twavukanye niwe muntu twabanye mu buzima bwa buri munsi navanye na Dani akiri muri primaire kurinda angana kuri munsi wa nyuma Dani ntabwo yigeze akura kurira kwa mama na papa yabaye ugakiya cyane ariko igihe cyose kinini twarabanye ari gapimere gasegondere kugezaho atangira kuba umugabo tutangira gufata ibyemezo niyo yari nka papa abana banjye nyine niyo wabareze kubera ko abana banjye bakuze ari we babona ku ruhande nk'umupapa nyine nubwo yari umwana ariko Dani yari responsable ibyo bivuze atari uko atagihari ako buri muntu wese arabizi n'abantu tubana mu rugo barabizi Dani yari responsable ku buri kintu cyose cyane cyane ku bana kumfasha kurira abana yagira igitsure cy'abana kitari cyo kubakubita kwa nanjye ntibazi gukubitwa ntago nawe yigeza kubita umwana ariko yari afite ukuntu yari afite igitsure cye cyari kimeze nk'icy'umupapa nyine niba hari uwakoze ikosa njyewe sinzi kuvuga cyane nkamubwira akababwira akamwicaza akamuhana kandi umwana akamwumvira ndamushimira cyane ku ruhare yagize rwo kuba papa w'abana banjye yandereye abana aho bari bageze ndamushimira ntabwo ntanigeze agira ikibazo n'umuntu mu buzima niba hari n'umuntu wagize nawe ikibazo nibibaho kuko nawe yambaye umubiri ariko mu buzima bwanjye bwose n'umuvandimwe wanjye ariko nta kibazo naragishakishije ndakibura ubu nibwo nagiye ngenda ngarura ubwenge havani Dani ntabwo yagomba kuba kuri iyi si kuko ntabwo wabana n'umuntu mu isi muri iki gihe cyose twabanye simboni amakosa ya Dani Dani ntabwo ari wa muntu utaga mu ijoro ntabwo Dani yari wa muntu ugega amafuti ntabwo Dani yari umuntu urwana cyangwa undi utongana cyangwa undi mbese amadega amabitize y'abasore ntabwo nari nyamuziho nawe gata ari butaye atinze yaramamagaraga cyane cyane nzi ko yakunda ko ari kwa Patrick n'umupato cameraman yari umushuti we cyane bakamamagara mu ijoro ama video ambwira ngo niho ndi nkumva nubaga ndi safe ko numvaga nataganye njye wataga nyuma ko navaga mu kazi ntinze mbere ye we yataga mbere yanjye nuvuga ngo Dani yabaga mu kazi ni mu rugo mu kazi ni mu rugo ndashaka ngo mushimire cyane muri ubwo buzima bwose twabanyemo umuvandimwe wanjye amaraso yanjye abucura bwo mu rugo yambereye inshuti nziza yambereye umuvandimwe nanjye nagiye mbona ama screenshot agiye abwira abantu arwaye ko afite ubwoba ko ashobora gupfa ari ibyo ashakaga kuzangezaho arabashaka kungeza ari gupfita ubwoba ko ashobora kuzapfa atangeje aho ashaka kungeza yabwira ko ashaka kuzanyibagiza agahinda kose aho twari tugeze pe twarafatanyije ubuzima ntabwo twari tugeze ahantu habi byose ndabimushimiye gusa ndashaka kumwizeza ko uruhare n'ikivi atigeze yusa nzacyusa nawe zimbwira abantu batera blague n'ikintu kimbabaje nuko Dani atigeze asigira umwana we basi nanjye nzavuge ko nitaye ku mwana wa Dani njye mbona ko Dani ahari umwana we arahari
birambabaza cyane buri munsi nagiye mbaza n'abashuti bakorana n'ese nta kuntu mwambira n'akantu na gato na bakundinera blog bakambwira ati se turakubwira umwana tutazi na girlfriend wa Dani so umva ari ibintu girlfriend wa Dani yabaga hanze rero nta muntu n'umwe wari umuzi nawe yihangane yihangane cyane ndabizi ko bitamworoheye kuba yabyakira biracyamubabaza byamubereye umutwaro munini ariko hamwe n'Imana tuzagenda dukira reka turwane kugira ngo Dani tutazamukoza isoni namubwiye ko ntazamukoza isoni nzakora ibishoboka byose kugira ngo nzamuheshe ishema kuko nawe yamesheje ishema kiri muri isi ntabwo yigeze ankoza isoni mu by'ukuri ndamushimiye cyane mfite indirimbo ze zasigaye muri studio yagombaga gukora hari projet yagombaga gusohora muri décembre nabwo yatangiye kurwara ariko twavuganye na hirwa yuko iyo projet tuzayisohora nubwo adahari tuzayikora iyo ndirimbo tuyikorere video afite ukuntu azabigenza tuzabyaranja nubwo adahari ariko azaba hari muri iyo video so ndashimira buri muntu wese ku isi Imana sinzi ukuntu nabashimira mwabonye ko twamuherekeje neza nshima Imana cyane ko mwamfashije nabwiye abantu ko nshaka guherekeza Dani nk'umwami kuko yari umwami w'umutima wanjye yari umwami w'urugo rwanjye ndashima Imana ko mwamfashije uko nifuzaga kumuherekeza niko byagenze namubekeje neza cyane namukoreye ubukwe nabwiye abantu ko nshaka kumukorera ubukwe iyo bishoboka abantu bari no kumwambarira nk'abantu bambaye so numvaga nshaka kumukorera ubukwe pe numvaga nitegura kuza kurira Dani ubukwe mu buzima atazibagirwa kuko numvaga nshaka ubukwe bwe nzakore ikintu kitazibagira ubukwe budasanzwe ariko nibyakunze ko abikora ndavuga reka buriya ubukwe nzabukore kuko ni ubukwe bwe bwa nyuma so ndashima Imana ko nashoboye gukora ubukwe bwa Dani nkamushingura neza nkamuherekeza neza nkuko numvaga mbyifuza kandi ndashimira abantu bose mwabanye nanjye kugira ngo muherekeze kandi numva nishimye cyane aharyamye numva aryamye nubwo tutari kumwe ariko turi kumwe mu buzima bwa buri munsi ngerageza kwirinda kuba nakora ikintu cyose nzi ko kitamushimisha nubwo atahari ariko ndagerageza kugira ngo ndwane kubana bakoreye buri kintu cyose yabakoreraga batakibura mu rugo buri kintu cyose mbese utuntu twose ndagerageza kukavaringa ntuzaye absence yiwe ko twari babiri unsigaye nkaho ndi umwe ariko ndagerageza kubikora byose so ndashima Imana ko yabikoze Imana ibahe umugisha mwese ndashaka gushimira Bertin ni umuntu abana bose nyine bamwita Tonto Bertin nyine yari nka Tonto Dani nyine ariko Bertin ndagushimiye cyane kuko nubwo wikoreraga ariko wakoze akazi gakomeye ko gukora coordination y'ibintu byose ndagushimiye ko n'umunsi wa nyuma umuvandimwe atabaruka twari turi kumwe umunsi umwuka wa nyuma umushiramo twari turi kumwe ndabigushimiye cyane Tonto wirukanze uvuga n'abadokteri nubaga byananiye ngiye no kuvuga kuko byari bikiraho ukibaza ni ikihe kibazo gihari umwana ko ari kuremba mbese biba birebire numva mbuze imbaraga zo kongera kuvuga nari ngeze ahantu numva nta kintu kimwe nshoboye ariko iyo ntagira abo bavandimwe n'ukuri nta kintu nari kubasha na kimwe ko numvaga naniwe kuko numvaga no kureba ububabare bwe bw'iyonyine numvaga nabishoboye sho Berthe rero Imana iguhe umugisha kandi cyane uri umuvandimwe kandi uri inshuti cyane waragurutse urakoordina ibintu byose sha Imana iguhe umugisha Berthe cyane kuba warakoze ibyo bintu byose ni umutima n'ubushake nubwo wikoreraga ko Daniel umuvandimwe ariko warabikoze ko hari n'abandi bavandimwe bari bahari kandi ntabwo bigeze babikora yenda suko babyanze ariko bari busy abandi bakabona bareka akazi cyane cyane ko abantu benshi bari bazi ko Dani arwaye ntabwo byari ibintu bikanganye muri yose yumvaga ko azamusura yenda mu rugo yatashye azamusura ejo undi akavuga nzamusura ejo bundi buri muntu wese yumvaga ko arwaye n'ibisanzwe umuntu wese yikanze gutekereza kumva ko ngo Dani ararangije ntabwo byari ibintu bitumvikana nanjye ubwanjye sinabyiyakiraga ko nagiye mufata amavideo menshi arwaye mvuga ngo nakira nzajya muserereza
ukuntu yari ameze mbwira ngo kuniteteshwaga mbese ibintu byinshi mvuga ngo njye mbwira mama Vanessa no tutu video twose umunsi wo gutegura umunsi wo kumusezera nako gushima Imana yakize nzadushira kuri screen ajya areba ibintu yajyaga yikora kwa muganga ari mu rugo so naho twishiragamo kudana shako gupfa cyangwa ashobora kugenda kuko nawe ubwe yaravugaga ngo ndashaka kujya gukora show mu rugo buri munsi yahoraga avuga ngo ndashaka kuzakora show ngo ndashaka gusohora video atangira kuvuga ngo ndashaka gukora video ngo nyuma ya video ngo nzahita nkora ubukwe ngo ndashaka gukora ubukwe ngo kandi ubukwe bwanjye ngo muzabukorera mu rugo yibwiraga bari abakobwa mu rugo bumva ko ari nka black kababwira ukuntu ngo bazadekora mu rugo ako tukibaza ubwo bukwe bwabera mu rugo ko ni nkaho yatubwiraga amasinyi gusa umuvandimwe wanjye nubwo yagiye kuri izo tariki yari yaragiye mbere kuko Dani yatubwira ko bashaka gutaha yatubwira inzu zerimo arabona Dani yatubwiye uburyo yarose abona perezida wacu Kagame amuhamagaye yagiye kuri mission amusanga kuri aeroporo ariko atubwira ngo yabonaga ari muri neje ari burayi ariko ngo amubwira ko misiyo ya mbere irangije ngo akasigaje misiyo ya kabiri ahita amubwira ngo nurangize iriya misiyo amuheza bagaje igikapu kinini aramubwira ati ubona ahantu bikunaniye uzafate muri iyo bagaje harimo ibintu bizagufasha muri misiyo yawe so rero urumva aho yari amaze kujya kwa muganga rero nibwo yahise ajya kwa muganga yararwaye bisanzwe mu rugo nibwo yahise abona iyo message aramubwira ati nurangiza bagaje uzajya ukuramo ibyo ushaka gukoresha rugamba misiyo ufite irakomeye arangije aramubwira ati ikintu cyamutangaje ati n'ukuntu ngo perezida muterisa ruti niki kintu yatubwiraga ahita amwambika imyenda ya gisirikare n'inkweto za gisirikare ngo arangije amwereka private jet indege ayimwereka ngo aramubwira ngo narangiza mission ngo iriya ngo private jet nizamutwara ngo narangiza misiyo arimo iriya niyo ndege izamujyana aho ngaho niyo twicaye na Vanessa turabivugana ndambwira mama Vanessa kweri izi nzozi za Dani arimo kutubwira mama Vanessa abihagararaho ariko yarabiziwe hari nazindi nzozi twagiye tubona nanjye ubwanjye umunsi agenda narabyamye mbona abyutse ku gitanda aragiye njya gusenga hano mu gitondo bivuga njya kwa muganga nanjye barabimbwira bambwira ati ufite umuvandimwe wahagurutse ku gitanda aragiye rero nkagira ngo njyewe ni kugenda nyine arakize turatashe ariko niko byagenze muri ibyo bihe byose Bertin Imani gumugisha mama Vanessa sinzareka kugushimira pe nzahora ngushimira uri mama w'umubyeyi ufite umutima ukomeye cyane Imani gumugisha n'abandi bose bahoze badusura buri munsi baba Mariere baza buri munsi mama Ines mana ibaye umugisha cyane ahantu hose izajye ibaha imigisha mu bintu byose mukora ko ari ibintu binini mwakoze ku buzima bwanjye nari nzi ko ndi njyenyine ariko nasanze mfite abavandimwe bakomeye Imana ibahe umugisha ikindi nashukuru ni bazi wangu harambya sako bwana wabariki mulikuwa pamoja nasi pasta mama Rachel na wengine Tom nyote Mungu awabariki kwa kuja kutufariji kuja matanga kutoa pesa kuja mnakuja kitchen mnapika mnakaribisha watu mnaombea watu Mungu awabariki muri ibyo byose umuntu naba nibagiye kuvuga izina rye arambabarira ariko nashimiye buri muntu wese wadusuye guhera mu burwayi bwa Dani no kugeza mu gihe cya nyuma Imana ibahe umugisha nta kindi yo cyanzanye kuri mikorofone no kubashimira mwese abatanze amafaranga abatanze ibikoresho byabo abatanze igihe cyabo abatanze imodoka zabo mu byukuri Imana ibahe umugisha nayo nibagiye gushimira umuntu bita Timo Imana iguhe umugisha cyane imodoka yawe yarakoze mu kiriyo nawe ubwawe wari umuvandimwe wanjye watanze amafaranga yawe utanga imodoka utanga umwanya wawe amajoro yawe utransportinga famiye yose aho bagiye hose Imana ibahe umugisha ndashimira na boss wa Mani nawe Mungu akubariki sana ko yabanye natwe nawe mu buzima bwacu bwa buri munsi may God bless you mwese Imana ibahe umugisha murakoze cyane.